Izongera ikore n'ibindi, izongera ikore n'ibindi, izongera ikore n'ibindi, izongera ikore n'ibindi. Birthday to you, Mami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mami. Happy birthday to you. Isabukuru nziza, itariki wavutseho, tubwire umunsi mwiza. Hey! Isabukuru nziza. Yeah. Yes. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Bungura nawe wari ubizi. Nanjye nari mbizi, nari mpari. Ayayayayayayay. Mama niyo. Ibi bintu wari ubizi. Kuki utambwiye? Sasa surprise barayivuga. None se musaza wanjye Gasana yarabizi. Iyo yivuga akabivuga tuhita tumwikorera kubivuga gusa ya yari kudukira. Bande nawe. Bashongo nawe wari ubizi. Nanjye nari mbizi, mama. Wari ibyuya byaturenze. Ubu se Wadutubikanye. Reka nguhe Sidija. Isabukuru nziza kera. Sidija. Murambeshya ko ngo ngiye Nta kibazo. Dukeneye. Cyangwa kirambe. Mumukinguruka ahumeke. Narabimbwiye nyine nisone n'ubundi yari Ariko mwabarezi mwe mwishe sene z'abantu mwebwe, iyo muza kubitubwira tukagira ukuntu Oya, ariko tubihagarika. twabuse twari kumukura he? Igomba kuba ari Mary ibanga. yarangije akazi, ntawongera kumubona. Ikibazo Oya se se. tugiye gukora ndayibagiwe. Oya se, kandi bongere babasomere. Oya. Yanyara gusubiriremo. Ubundi ibanga rigomba guhora ari ibanga. Ibanga ni iribyo. Umuntu wari kubivuga twari kumwikorera sha. Bagahora ni byiza, mubyeyi wacu. Ni ukuri rwose n'amata. Murakoze. Kurujejuru Zuba. Isabukuru nyuma nyine navutse agahinja we kabashyo. None se byose urabirya byose ni ibyawe? None ko wari kumwicara yari Ikihe kubirya. kibazo? Ah, ni agahinja gafite Mwe mama udusa, arashyira gafite mu udusa. mabere sitondera ni amata yanjye. Iyo yishyireho. Ishyireho. Shyiraho hano. Niyo nayizi. Ishyireho. Uyu mwana we ni uwahe? Umwana avutse afite inzara nyinshi. Umwana avukanye ubusambo bwinshi budasanzwe. Arashara. Uruhinja. Urasoza ryari? Ayo. Iriho. Iri. Dore ngiyo iri gufata. Cyangwa antuka kamemo. Vraiment. Mwananitungulaje. Tunagutunguraje. Iranagita gutungura. Tunamutungura. Nuko mwananitungura ururabo rw'amahero. Ariko kwa tusawe ibintu byose. Oya, cyusa ari Kuri kamera. Madamu, Cyusa. Naze nanjye nari ndi mushya. Gasana. Iki cyo iki none ifanta ntareba umuntu yapfa kunywa. Sani. Hey. Iri ibintu tuvugana. Umuntu ndimo ndamanura hose. Uzaza ugize uruhinja rwimanye, ariko njye ndimo ndamanura. Uzaza ugize. Aho se umwana uvutse abasha guhagarara? Reka umwana wavutse nubwo yarira nubwo yaboga byose agira icyo Ni 8:30. agira icyo atubwira nk'umwana wavutse. Ni 8:30. Reka tumuhe ijambo, bashongore. Ijambo ni iryawe. Murakoze cyane, mbanje kubashimira. Ni ukuri Nyagasani Yezu abamperuye. Amina. Ndabakunda cyane. Sinzi uko nabona nabivuga, gusa muraba agaciro kuri jye. Mu buzima ntabwo njya kugira ngo mbone n'ikintu kintungura wenda kimpangayikishe cyane, ntabwo gipfa kuboneka, ariko murankomye. None murantunguye ku buryo ntanabitekereza cyane ko iyi sete abantu bayiriho numva ko nyine aniveriseri yanjye yemwe n'abatanayizi ahari, ariko mu by'ukuri murankomye. Noneho ibintu bimwe birikurikiranye, na nijoro baraye bantunguye gutya, nari kumva umutima wanjye wahahamutse. Tuza tuza. Nibabe baretse. Baguha akantu umwe se. Baguha akantu umwe. Nibabe baretse bashongora. Hageze undi uzi umutima wahita uhagarara. Biracyakomeje, aracyavuka. Hari indabo. Bire. Kugira ngo biryohe. Amashyi. Anniversaire iracyakomeje ku muntu wese wifuza kumushimisha arata umva yigize ngo wajya ngo ntabwo bagutungura. Nibwo bwa mbere murankomeye baziru uri ishyano ubundi ntizajya z'ibisoko. Anniversaire iracyakomeje rata ku bantu bose, no kuri momo murayakira no kuri icyo arahakira. Ahubwo se Cyusa yashyize hari hehe? Cyusa mushyire ntazane ibintu by'imikino. Ari he yayashizeho ntayigezehereza se yagakanze rero. Yagakanze. Abatagakanze abafite ikibazo gikomeye yagakanze. Ntabwo uruhinja ntabwo rwari kwemerwa gukomeza rukarira, ariko uruhinja ruvukanye inzara baruzi n'amafaranga. Uruhinja ruvutse rushonje. Ariko uruhinja rwa viziyo. Rwa viziyo byo. Ariko uru ruhinja ntirwarya inkokora. Biriseriye. Umusore ufite amenyo. Uru ruhinja rushobora kuba rwavukanye inzara. Biriseriye murakoze cyane, ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro kuri jyewe. Sinzi ko nanabivuga nubwo turi mu kazi wenda turi kwihuta cyane, ariko ibintu no kuzicara tukabinywera. Nanjye ku giti cyanjye nka meri wanyu nzabatamo. Izongera ikore n'ibindi, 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 izongera ikore n'ibindi. Nibi irabikoze, nibi irabikoze, izongera ikore n'ibindi, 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 izongera ikore n'ibindi. Nibi irabikoze, nibi irabikoze, nibi irabikoze, nibi irabikoze, izongera ikore n'ibindi, izongera ikore n'ibindi. Amashyi y'amahembe. Uzakora ibindi. Izongera ikore n'ibindi. Kuba muri Yesu natwe ntako bisa. Ngo n'abandi bashaka kugira icyo bavuga, ariko ndashimira Yesu. Nkunda Imana kuruta uko bitekerezwa, ariko njye nzi ko inkunda kuruta uko ngiye nyikunda. Ariko Imana ni nziza. Ndinde se ninde wo gukoranya imbaga nk'iyi ngiyi? Nijoro bareba bimennyeho, uyu munsi babimennyeho, maze iminsi ni ukuvuga ngo kuva nakora isabukuru buri munsi wose ndi muri enjoy. Ndashimira Imana rero, ntabwo nuko ndi uw'igitangaza, ahubwo ni ubuntu bwayo, kuko ndi kuyisaba ikubiteho imyaka yindi nka 20 ntirire. 20 40. Nyinshi. Ubundi igukubire kabiri, usabye 20 iguhe Gahunda ni 40. kuri 82. Kuki itamuha? Oya tubiziranye. 82 niyo bakubwiye. 100. Oya mane nibura 103. Oya wenda tudakabije agasa. Oya 82 muzatangiye mwitegure. Ntabwo ari sawa. Aho dukore abantu bafite Mama se mami ari hano ngo atubwire. Mami cyane cyane ndamushimiye, ibaze no kuri kumana abanyeshuri yabashyize mu ntozi si Aho bari kukwiba. bongo zanjye ko Abantu ko bari kukwiba. Kayi haguruka bakayireba. Mame mwegere umubwire. Amen. Haleluya. Amina. Turavuga ngo amen, ni ukuvuga ngo bibe bityo. Yego. Bishatse kuvuga ngo ibyo mumwifurije byose iriya myaka, bamwe bavuze 100, abandi 82, Ariko ni ukuri turakwifuriza kuramira kubona ibyiza. Imyaka yose usigaje kubaho mubyeyi, turakwifuriza kubaho ufite ubuzima buzima, uri muzima, useka, udakutse amenyo, mbese tukureba tukishima, nawe ukatureba ukishima. Imana rero iguhe umugisha ni ukuri, kandi turagukunda mubyeyi. Nawe ndagukunda bashongore. Enjoy your day. Ayo mata ariko. Nawe ugera. Njyewe rero ikintu navuga, nashimira abantu. Gicari mumureke navuge. Ni ukuri murakoze, Imana ibahe umugisha. Yego. Bwa mbere na mbere nshimira abantu twafatanyije iki gikorwa kugira ngo gishemo, nshimira n'abatabonetse bazabona iki kiganiro, bazabikurikira kuri groupe cyangwa ku ma YouTube, n'abandi bose batagize icyo bakora, si uko babinaniwe, ni gahunda nyinshi zabafasha. Ariko batubaye hafi. Ariko batubaye hafi, baduha ibitekerezo, baduha support y'uko twagufatisha. Tutangira kubaza igihe shoot iri, tugira ngo ni kwa kabiri. Ngabire ati aranakubaza ubwo uwo munsi, uramubwira ni ku cyumweru, tubipanga uyu munsi. None rero ngenda gukunda by'umwihariko, isabukuru nziza, urambere kubona ibyiza, kandi ugumye utugire abasitari kugira ngo tuzakumeneho. Hano ibiryo byahoze. Yirenze. Ibiryo byahoze. Tunakomereza ku nyama. Ni Oya, nanjye se ntaravuga. Ziriya fi ziri guhora. Reka ntuyavuge, aya ni amafaranga turi Nanjye nka bucura naje rero. Abaye. Bucura nahageze. Kagati katuritswe n'Imana kadahungabanywa n'umuyaga. Bucura naje ni ukuri, ubu ndahabaye wese. Nawe yaje guhaha. Ubu ngubu iyo mbura hano hantu. Ariko ibi bintu niwe wabiteguye. Twese muri rusange nk'abantu bagukunda tuguhoza ku mutima. Ikintu navuga rero cya mbere, njye ku bwanjye ndagukunda cyane, kandi ntabwo ari njyewe gusa, twese abakuzi, abagira amahirwe yo kukumenya, turagukunda cyane. Ntabwo rero nabura kugusabira umugisha ku Mana, ikomeze iguhe gukomeza gutera intambwe mu butsinzi, kandi igukundishe n'abantu. Ikindi, Ndi muzima. Uhe no Uravunitse. kufaranga. Mutangire. Ibyo ngibyo. Ni ukuri Ibyo rwose ngibyo. urufaranga. Iki? Buriya, urufaranga. Amafaranga. Ibyo nacyumvise. Ayo ngayo amaze. Ahubwo ibyo bize bivuga cyane mama niyo nta kintu mwebwe se. Mama niyo nta mperuka ujya umbwira ngo urankunda. Niyo ndabona Uragira icyo uvuga cyangwa? Njyewe umuntu nkunda ndamubwira ngo Imana imurinde abazima babi, kubera ko Irinde. Abazima babi. Impamvu nkunda kuvuga abazima babi ni uko abazimu bo ntacyo badutwaye, kuko turasenga kandi ikabirukana, ariko abazima babi Imana ibakuriye. Hanyuma wowe teka kubera ubwugamo kandi akubere ubwegamo, aguhe ibyo umutima wawe wifuza kandi aguhaze uburame, uzakatinisha imbere. Ayi, kuri guhisha utu ni udushuri dupfuye. Ase kaya arimo aratsimba Fatura mwa. ugupfurika. Ariko hari umuntu bamereye nabi. Kaya arimo arazihisha mwa. Uruhinja. Murakoze ni ukuri, reka Ka, urwo ruhinja ni ruri ruraruhoza. Uraho. We nimuzamure umupira wo kwa Abandi wenda bose. Yazitse ibyo mupira. Kayibye bo. Kayibye bombi. Kayibye bo. Kandi izajya muri iki gihe kugeza ryari? Kaya ni urusabo, yazibye zose, yazimaze mwa, kuko nta n'imwe asigaje mwa. Mbega akazi. Nta n'imwe asigaje wallahi, ariko ukaba ubaye ibyo mwa. Okay, murakoze, bye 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 bye. Murakoze cyane. Mugere mujye kurya nabi ibiryo byahoze. Umva. Ku buryo mugende kugira. Mugere mujye kurya. Mukatemo nareba hano ariko. Yego. Hajyemo n'abandi. Mwaje tugakata keke. Mugende mukate keke. Abatangiye bareka. Va mu nzira, va mu nzira. Wowe wahavuye, va mu Reka nzira. ariko ifoto izisa neza. None se ko bazimije? Ni wowe. Mucane itara mwana, mutazaza abantu basa nk'intuzo nk'ibigusha. Twagiye. Yego. Abandi bataje afande. Abandi batagiye gukata keke. Bataje. Hanyuma we wa muruza ari hehe? Nanjye kwikatira keke. Mikoro ari hehe? Ukate keke. Mikoro. Twagiye. Dukomeze dukate. Wowe mpagaranye. Mikoro vayo. Bana, iyo mvuze tikorode ujya wiyumva. Yego. Tikorode ninde mwana? Kanguka, nta mugongo mfite wo gukomeza kugutegereza mani. Munaririmba ariko. Turebe hano, turebe hano. Mutaririmba mu Gifaransa. Ayiwe, ko muhunze se? Mukamuriruka. N'abandi. Yego. Mumucunge niba adatwara keke. Yego. Kiri kundereta ngo nta tishize. Mama urashaka kunyiba nanjye. Kiba kijya he? Njye ndi kuza vuba. Uri igisambo cy'ibiryo, nkaba igisambo cyo kunywa. Yego. Nta wundi utarakata. Nta musore muto. Ari guhita ndira. Nta wundi utarakata. Ubwo ni Eh, akaginga ko. Ngwino, ngwino. Ese koko ubundi siragiye. Noneho uducisha mukande hano. We Pablo, Pablo, Pablo. Ni njyewe utahiwe. Iriya keke tujye kuyikatana nayo. Say yes, say yes ni mimi. Uyu mwana wavutse afite umushinga. Barampropose uko bangana. Ararara. Baba abantu bose ni barumana. Ikinyama. Uriya ni umunyama. Filima dufata n'amafoto. Mwiriwe. Wow, bye. Murakoze mwese. Yego, Eh. yego. Imana ibahe umugisha. Yego, yego.